Muraho neza. Uyu munsi tugiye kwiga ukwezi k'umugore. Kumenya kubara neza ukwezi k'umugore ni ubumenyi bw'ingenzi kuko bufasha umugore cyangwa umukobwa kumenya igihe cye cy'uburumbuke. Iki ni nacyo gihe aba agomba kwifata kugira ngo adatwara inda atateganije. Ni ngombwa kumenya ko ukwezi k'umugore cyangwa umukobwa guhera umunsi wa mbere aboneyeho imihango kukarangira umunsi ubanziriza imihango ikurikiraho. Habaho abagore bagira ukwezi guhinduka n'abandi bagira ukwezi kudahinduka. Kugira ngo ubimenye, ni ngombwa kwikurikirana igihe cy'amezi atandatu ukabasha kumenya iminsi ya buri kwezi. Tugiye rero gukora imyitozo. Aha ni ukugira ngo buri wese abashe kumenya neza uko babara ukwezi k'umugore. Turagusaba gukurikira iyi video yose kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza uko babara ukwezi k'umugore. Murakoze. Nitwa Murinzi Edgar Alexandre, nkaba ndi umuganga. Turakora imibare n'imyitozo itandukanye ndetse twifashishe na kalendari kugira ngo dusobanukirwe neza. Reka tubanze turebe uko wabara ukwezi k'umugore kudahinduka. Dufashe urugero rw'umugore ukwezi kumara iminsi 27. Abenshi bagiye babwirwa ko ukwezi k'umugore kumara iminsi 28. Ariko siko biba bimeze buri gihe. Ushobora no kugira iminsi mike kugeza kuri 21 cyangwa myinshi kugeza nko kuri 35 cyangwa irengaho gatoye. Twebwe rero dufasha uru rugero rw'umukobwa cyangwa umugore ufite ukwezi kumara iminsi 27. Noneho abonye imihango ku itariki 2 z'ukwezi kwa 8. Ni ukuvuga ngo kubera ko ukwezi kwe kuzamara iminsi 27, tubaze umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gatandatu, wa karindwi, ugakomeza. Uraza kubona ko ku munsi wa 27 azaba ari ku itariki ya 28. Ni ukuvuga ngo nibwo ukwezi kwe kuzaba kurangiye. Turasaba abantu ko bajya babara nko kuri kalendari bakabara umunsi ku wundi aho guhita uteranya, kubera ko nk'ubu niba amara iminsi 27 ariko ukwezi kwe kungana, ufashe nko ku itariki 2 ugateranyaho 27, ushobora kubona 29. Ariko iyo ubaze ubona ko iminsi 27 irangirana no ku itariki 28. Rero ni byiza kubara aho kugira ngo uhite uteranya ako kanya. Kandi nanone ibi bijyana n'uko ukwezi k'umugore gusobanurwa, cyangwa se definition y'ukwezi k'umugore mu ndimi z'amahanga. Ukwezi k'umugore ubundi gutangira ku munsi wa mbere uboneyeho imihango, nk'uyu twafashe urugero rwo ku itariki 2, kukarangira ku munsi ubanziriza imihango ikurikira. Ni ukuvuga ngo azongera abone indi mihango ku itariki 29, ariko ukwezi kwe kuzaba kwarangiye ku itariki 28. Rero agiye kureba igihe azaba ari mu gihe cy'uburumbuke cyangwa se fertility window ye, aho ashobora gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye akaba yasama, hari formule yihuse kandi nziza ashobora kwifashisha. Afata iminsi ukwezi kwe kumara, nk'uru rugero twafashe iminsi 27, agakuramo 18, ubwo arabona 9. Afate na ya minsi nanone akuremo 11, ubwo arabona 16. Ni ukuvuga ngo ku munsi wa 9/16 nibwo azaba mu gihe cy'uburumbuke. Tubibaze nko kuri urugero twafashe, yagiye mu mihango ku munsi wa 2. Ubwo reka tubare tugeze ku munsi wa 9 turebe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ku munsi wa 9. Dukomeze tugeze ku munsi wa 16. Umunsi wa 10, wa 11, wa 12, wa 13, wa 14, wa 15, wa 16. Ni ukuvuga ngo kuva kuri iyi tariki ya 10 kuza
kageza kuri itariki ya 17. Uyu mukobwa cyangwa uyu mudamu azaba ari mu gihe cy'uburumbuke, aho agomba kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye kuko ashobora kuba yasama. Ku yindi formule abantu benshi bamenyereye cyangwa se bagiye bigishwa, hari ubwo umuntu abanza kubara umunsi wa ovulation mu Gifaransa cyangwa se ovulation mu Cyongereza. Uwo munsi nibwo intanga ngore iba yarekuwe ivuye mu dusabo intanga zikuriramo. Iyo formule nayo reka tuyikoreshe turebe. Twabonye ko uyu mukobwa cyangwa umugore ukwezi kwe kuzarangira ku itariki 28, kandi ukwezi kwe kumara iminsi 27. Kuri iyo formule ufata iminsi ukwezi kumara ugakuramo 14, ni ukuvuga ngo ni 27 ukuyemo 14, kuko iminsi 14 y'inyuma idahinduka. Ubwo ku munsi wa 13 nibwo azaba ari umunsi we wa ovulation cyangwa se umunsi intanga ngore iba yarekuwe. Dushatse twabara 13 duhereye imbere ku munsi wa 13 cyangwa se tukabara iminsi 14 duhereye inyuma. Reka tubare duhereye inyuma ya minsi 14 itagihinduka. Umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gatandatu, wa karindwi, wa munani, wa cyenda, wa cumi, wa 11, wa 12, wa 13, wa 14. Ni ukuvuga ngo iminsi y'inyuma ntihinduka. Ubwo umunsi wa ovulasiyo n'uyu nguyu tariki 14, intanga ngore ye iba yarekuwe. Noneho iyo kugira ngo turebe nanone iminsi ye y'uburumbuke dukurikije iyi formule, tubara iminsi 4 mbere y'iyo tariki, tukabara n'iminsi 3 nyuma y'iyo tariki. Tubaza iminsi 4 mbere y'iyo tariki, umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane. Iyi minsi 4 murabona ko bihita bingana no kuri wa munsi twari twabonye dukoresheje formule ya mbere. Muri iyi minsi 4 nabwo abagomba kwirinda gukoramo imibonano mpuzabitsina, kuko intangangabo ishobora kumara iminsi 4 itarapfa. Uburyo rero akoze imibonano mpuzabitsina muri aya matariki ashobora nabwo kuba yatwita. Hari ibitabo bimwe na bimwe bivuga ko intangangabo ishobora kumara iminsi 5, ibindi bikavuga ibindi, ariko ubushakashatsi bwinshi bwagaragaje ko iyi minsi 4 aribwo intangangabo ishobora kumara itarapfa. Nanone abara iminsi 3 inyuma y'iyo tariki. Murabona ko nabwo tugera ku itariki ya 17. Ni ukuvuga ngo byose biratanga igisubizo kimwe. Uyu mukobwa cyangwa umugore agomba kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina kuva ku itariki ya 10 kugeza ku itariki ya 17, kuko aba ari mu gihe cy'uburumbuke. Noneho reka turebe uko waba ari ukwezi k'umugore mu gihe afite ukwezi guhindagurika. Icya mbere agomba kumenya ni uko agomba kwikurikirana mu gihe cy'amezi 6 akareba iminsi ukwezi kwe kwagiye kugira. Noneho muri ayo mezi 6 afata ukwezi kwagize iminsi myinshi agakuramo 11, agafata n'ukwezi kwagize iminsi mikeya agakuramo 18. Iyo ntera abonye nicyo gihe cye cy'uburumbuke, aho agomba kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye kugira ngo adasama. Dufashe urugero k'umukobwa cyangwa umugore yabonye imihango mu buryo bukurikira: ukwezi kwa mbere kugize iminsi 26, kwa kabiri kukagira iminsi 28, kwa gatatu iminsi 32, kwa kane iminsi 27, kwa gatanu iminsi 33, kwa gatandatu iminsi 26. Dukurikije urwo rugero, turabona ko uyu mugore cyangwa umukobwa ukwezi gufite iminsi myinshi ari iminsi 33, naho ugufite iminsi mikeya ukaba ugufite iminsi 26. Ibi biraduha ko 26 ukuyemo 18 bitanga 8, naho 33 ukuyemo 11 biraduha 22. Igihe cy'uburumbuke cy'uyu mukobwa cyangwa umugore ni ukuva ku munsi wa 8 kugeza ku munsi wa 22.
muri icyo gihe agomba kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye kuko ashobora gusama. Tubirebeye hano kuri kalendari tugafata urugero ko abonye imihango ku itariki eshatu z'ukwezi kwa munani, ubwo tuzabara iminsi umunani nk'uko twabibonye kare tuvuye kuri uwo munsi yaboneyeho imihango. Ubwo ni umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gatandatu, wa karindwi, wa munani. Ubwo uyu ni umunsi wa mbere azaheraho igihe cye cy'uburumbuke. Tuzakomeza tubare tugeze no ku munsi wa 22. Ubwo hano turakomeza ni umunsi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa 13, wa 14, wa 15, 16, wa 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ubwo kuva kuri iyi tariki gukomeza akageza kuri iyi tariki ni igihe agomba kwirinda gukoramo imibonano mpuzabitsina idakingiye kuko aba ari mu gihe cy'uburumbuke aho ashobora gusama. Dusoza twabakangurira kwiga neza ukwezi k'umugore kuko ari byiza kukumenya, ariko nanone ubaye umva wakoresha ubundi buryo bwo kuboneza urubyaro cyane ubu bugezweho cyangwa se bwa kizungu, ni byiza ko wagana ivuriro cyangwa se kwa muganga bakagufasha kuko aribwo buryo bwizewe cyane kurushaho. Ikindi nanone, niba uhisemo gukoresha uburyo bwo kubara ukwezi k'umugore, ni byiza ko ukomeza kwikurikirana kuko hari igihe kugenda guhinduka kenshi bitewe n'impamvu zitandukanye, yaba imitekerereze cyangwa se wenda iyo wahangayitse cyangwa se wagize ikindi kibazo cyangwa se imirire n'ibindi bitandukanye. Ni byiza rero ko ukomeza kwikurikirana. Ushatse amakuru yisumbuyeho wagana ikigo cy'ubuvuzi kikwegereye cyangwa se ivuriro bakagufasha gusobanukirwa kurushaho. Izi nyigisho muzigezweho n'umuryango nyarwanda wita ku buzima n'uburenganzira HDI cyangwa Health Development Initiative mu magambo arambuye. Ku bindi bisobanuro wasura imbuga nkoranyambaga zacu, haba kuri Twitter, Facebook, Instagram na YouTube Ijwi ry'Ubuzima, kandi wibuke gukora subscribe. Ushobora kandi guhamagara umurongo utishyurwa 35 30 cyangwa ugasura website yacu wa3@hdirwanda.org.